Hari umuntu wigeze kumbwira ngo abakobwa ngo tumeze nk'inkende. Ndamubwira nti: "Se kubera iki?" Ngo kubera yuko ngo inkende ngo niyo isimbuka ku mashami, ngo mbere yuko irekura rimwe igafata irindi, ikabona gufata irindi. Chérie, hari abantu bafite bagira uruhara atari uko bakuze, bagira uruhara kubera yuko ari nko mu Uruhara muryango. Buriya warwumva neza ufashe omo ugashyira mu mazi, ugakozamo intoki gutya, ikiganza, kwa kundi umuntu akubita omo ukajya mu mutwe w'umuntu ufite Unyumva. Ariko bitamo igihe bihita bivuga ngo mwobe. Afande, mwiriwe. Mwiriwe neza. Ziriya mfungwa zishaka gutoroka. None se ubwo ushinzwe iki? Zikingurire. Akora iki? Uzikingure zitoroke se? None ko bashaka gutoroka. Icyo bagitoraguye bashaka gutoroka? Eh. None ubwo urukumva ari ukubafungura Bari ngo kundeba bagende? nabi, bari kumbwira ngo mbese nabakingurira ngo batazankubita nibo bafungura. None urukumva wakora iki? Bafungurire nyine. Ariko iki warasaze, ariko ubundi wakoreye ikosi hehe? Iriya hepfo kwa Damuru. Kwa Damuru. Amagi barya abyibushye avura amavi avunitse. Amagi. Nayo urasubiramo, iravuga ngo amagi barya abyibushye avura amavi avunitse. Amagi barya abyibushye avura amabyi abyibushye. Leta idufashe baturongore. Umuntu aragira imyaka 55, baguma bamurira mu rugo, bamurira mu rugo, ntibamurongore. Canke bakeneye twigaragambye, tuze mu mabarabara, baturongore ku ngufu. Ivyo bintu ntibishoboka. Nibatuvugire, uwanse kurongora bamusohore mu gihugu canke bamuhane, bamuhane. Baraba amakarangamuntu imyaka, ahubwo bashinga itegeko ati ku myaka 20 umuhungu atazoba ararongora, canke ati ku myaka 25 umuhungu atazoba ararongora azosha aja mu gasho. Tusazira iwacu nkande? Kandi Imana yaraturemeye abafasha, iraturemera amafasha. None abo bafasha yaduhaye barihe? Barihe? Bari hehe? Tuguma turibwa n'abafasha b'abandi bantu. Ivyo birabaho. Abakobwa bo simvuge, gira inzara nk'iza Satani gutya tiriri. Akunyumvira bano bakristu ndagasa. Yakwicara hano agakanda ikintu hariya muri ushobora kuyobora kompiyuta hariya ari hano. A few moments later. Kugira ngo usuzume umuntu urwaye umutezi w'umugore, ufata ibitunguru ibi ngibi, ibi bitunguru turya mu rugo, ukabikata ukabisiga ku ntoki zawe. Mbese ubwo cya gitunguru kijya ku ntoki zawe, warangiza umugore mwagira icyo mugiye gukora, ugafata za ntoki zawe ukabanza ukazishyira kwa je kwa polo, umugore arataka akaboroga. Buriya igitunguru ku muntu w'umugore urwaye iriya ndwara ni uburozi. Urabeshya. Oya se. Noneho wamenya yataka ugahita ukoresha Prudence, icyo gihe umugore aba arwaye umutwe. Iyo adatatse ubwo nta kibazo. Ntawe. Sha, igitunguru ku mutezi birazirana. Buriya rero nsigaye naradukanye ibintu byo kugira ibintu by'imishyukwe. Buri uko inzara indiye mpita numva bijyanye n'umushyuhe. Noneho nza kubaza abaganga, ndabanze ibi bintu ubundi byakagombye kuba bijyanirana. Umuganga barambwira ati: "Rero Jessica, izo wa mipangu buriya icyakubwira ni uko iminsi yawe yo gupfa igiye kwegereza. Ubundi umushyukwe ntujya ujyana n'inzara, kimwe kirabanza ikindi kikazaza, ikindi kimaze kunezerwa." Ndavuga nese ubwo ni ukuvuga ngo umubiri wanjye nturimo urafunkisiyona neza se? Wenda aba ariko tuvuga ngo hoya, ngo ibyo bintu iyo byaje jya umenya ko n'igihe cyawe cyo gupfa cyegereje. Ati: "Ni gute umuntu ubabaye agira umushyukwe?" Nanjye koko nje gukora analyse zanjye, ndavuga nti ibi bintu rwose wa mugani ntibyakagombye kujyanirana. Reka nkore ibishoboka byose nshakisha amafaranga, wenda nsigarane umushyuko ariko inzara igende. Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii. Naona soko huu mnala ulioingia. Haguruka, ndavuze ngo haguruka. Yukubitaga imyanya yabyo kababara. Guki? No, sinzi niba yarankubise igiki hano, sinzi ikintu yankubise. Nibura ari harya n'igunira, rero iki kintu nari nambaye cyanje, oya ariko ni urushyi rwe. Yararankubise nkubita umufuka, ndavuga ati mana yanjye. Ari amarira yaje kubera inkoni. Ukuri Fonse yankubise bya nyabyo. Noneho nkamureba, sinzi namenya yarabonaga ko biteye impuhwe. Nkamuranga akambwira ati niko dukina, niko Reka jyewe mbabwize. Ariko si ibyo abandi batanga, wowe wagiye ubitanga kose. Njyewe ikibazo nuko ntabyo nshoboye. Mbishoboye kuba wamanika akaguru aho ukamanika kandi umuntu akinjira nicyo kibaye nari mbishoboye sha. Umwe yaca nanjye gaca. Wageze ushaka abarangiza vuba ukaba bakaba aribo mukorana. Ariko si wowe ni uwufite mwiza mwiza w'umufiririzo wazawutanga. Wanjye ariko si ikiraro burese acaho. General Ben uradutengushye. General Ben, sinzi ikintu nakubwira. General Ben rwose ndumiwe. General Ben nta kintu nakubwira. Ndagukarabye, ndagukarabye. Oh my God. Jesus. No, bitumye ngutekerezaho cyane, ndavuga ni koko amafaranga se muhungu warayanze. Uyu nguyu ni umuntu wakane se muhungu amubwiye ngo from the back. Bitewe n'ukuntu ngakunda amafaranga cyane. Ukuntu wigaraguye. Yaramuka akubwiye ati reka umuhora wa horumuzi. Mwagure gusa. Njye mpite nguterekeraho nka kibiri cy'idolari. Wari mu byanga. Aterega ntabwo ntinda. Ndi kubona benda hapa. Kandi uri gukora cyane, uri gushaka amafaranga nk'uwayataye, ntugisinzira ngo uzashake umukobwa mwiza muremure ngo ufite nyashi. Ubwo se uzagira umunwa kugeza rya? Ubundi bikarangira uhuye nanjye. Njyewe icyo mfite ni amagambo gusa. Yo ukambwira ngo njye kugusengera ngo ayitatu ngo Imana izaguhe umugabo. Umukozi w'Imana ngo ni ukuri ngo Imana yarabahamagaye. Yaduhamagaye wowe uri he? Akunyumvira bano bakristu ndagasa. Yaraduhamagaye nibyo, simbihaka, kandi twanabikora ntacyo bidutwaye. Ariko se wowe uruhare rwawe ni uruhe? Nkwiyiririze wowe uri kurya n'ukuntu ibiryo biri hano hanze biryoha. Ujya kurya imbuto muri kamiri yanjye ku Gikongoro, bantu b'Imana, kikubita litiro y'ikivuguto. Nibavuga bavuga umwami ntarya ahubwo ubwo ngubwo se akora ikira akora amase atera ipafu. Reka nkuririmbire. Mukobwa mwiza utatse amabinga, amatako meza nk'ay'injereri. Gasubiremo ako kantu. Mukobwa mwiza utatse amabinga, amatako meza nk'ay'injereri. Umubiri wayiriboye nk'uw'ingurube, mu bandi bakobwa uri inguge kazi. Ubu uzongera guserereza nzovu. Ujya ni indaya bye, indaya ze rwose, ariko abanje kuvuga ngo ni gatoya kuko ni gato pe, ariko araziramuye. Shabonye umuntu ndusha rwose, ndakurusha. No, nta kigenda. Harimo impano tutari bwakira aka kanya. Niba uri umuntu woga, urogera he? Nabageragereza mukabibona, byaba ari na ngombwa mukazadushakira natwe umwanya, natwe tukigira tukavugirwa rega. Okay, ntacyo. Zanira ibasi. Reka turebe, uga turebe. Aya mazi kadakuka ndeyo. Noneho ari na Ngarama. Twoga dusubiza tugenda gutya. Okay. Aha. Mfite chéri. Uvuze ngo? Mfite chéri. Akasore kejya arankunda, ni mwijya, arasa neza, ni imbwa ariko. Ngukira. Ni imbwa ariko. Niyarara riri ngaho muri uwo mutwe wawe. Nzovu waje tukibana mwiriya nzu. Njye mbumwinjira nka biriya bya Yaka. Uzagaruka iwanjye aho wabaga mbere. Hehe? Buruzi Yaka mwana. Iyihe nzu nagarukamo? Yaka, njye nkubwize ukuri, iriya flat yadusabe nibeshya gato kayimena nk'uko wamenaga ziriya. Yega we, nta ariya mu Kinyarwanda bavuga ngo umwinjira buriya ngo nta jambo agira. Nta jambo ajya agira. Ndongera ndi. Yorere mama. Bimeze gute? Isawa. Witwa nde? Ndasubiza Saria. Ah? Ndasubiza Saria. Ah, kumeze nkaho ari umusane. Ntabwo ndi umusane, nuko nikundira udukoryo. Udukoryo? Eh. Ukunda uduki? Nigana amajwi. Ako nyine ngo ukunda uduki? Uduko? Udukoryo. Udukoryo. Sinkunda abantu babi, niba waba ufite miliyari urimo nta kintu twavuga. Nta kintu mwavugana ufite agasura kabi. Jewe mfite imbaraga zo kwikorera, ntabwo ntura ibyinyo ngo ndatagetinga umusore ufite amafaranga. Hanyuma ufate n'umuntu mubi. None njyewe mvunike mfate n'umuntu mubi tutazasohokana, rata barababeshye. Cyane ziba. Ubu hagezweho ibyana by'ibihungu n'ibikobwa biri kujya anniversaire bakazana keke akayikandagiramo, ntabwo bari kuyirya. Ntabwo bashaka kuyirya. Akayikandagiramo. Noneho agafata black label akayikaraba, yarangiza ajya kwifotoza neza. Yo bleu, it's my birthday. Oh my God. Yapfa bajya gushaka ifoto barashyira ku mva cyangwa ku foto ye, bagasanga amafoto ye yose ngo. Ejo nibwo naganiraga n'umuvandimwe, aba ngaba b'inararibonye mu bijyanye no gusambana. Umujama arambwira ati Jeswe zo mipango ndagira ngo nguhereze inama, ndamubwira nti nta kibazo. Ati buriya umwana w'umukobwa igihe icyo ari cyo cyose muri kumwe ugatangira ukamusoma bene aha ugenda uhakozaho n'ururimi, ati nuramuka uhasomye ukanahakoza ururimi ukumva hari utuntu tw'utwunyunyu, ebane gezaho, nuramuka umanutse pfu uzahasanga aside nk'imwe yo muri batiri, uzahita ubabuka. Ufata igitsina cyanjye nasoni ukagenda ukacyandagaza ukakisiga amabya. Nakwaje ngo uri umugabo. Jewe. Ndi umugabo. Nta n'umusilamu. Yewe data we. Gute? Ntabwo nsiramuye, twarabanye. Ntabwo twari silamu ukwezi kumwe. Ufite ubusa wazajya kwisiramuza. Warabibonye. Wase maze ngo baze. Ntiwafashe urwuya. Ntiwafashe. Duhuza urwuya, wahise ubibona. Wase maze ngo Tubwire, umwana w'umuhungu wakuze neza yiroteraho bwa mbere afite imyaka ingahe, cyangwa se mu myaka ingahe? Ubundi adakabije atangira kwirotera afite imyaka 60.